ngo ha ikaze wowe ubu ibihe byose hano kuri shami tv nizere kumeze neza kuri iki cyumweru tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri na kane bakunzi bacu iyi nkuru nayibonye kuva nijoro ariko ndavuga nti rero ntabwo nahita mbabwira ibintu ntafitiye gihamya kuko murabizi hano kuri shami tv ntabwo nshobora kubabwira ibintu nyine numva ntafitiye gihamya muti bimeze bite rero nyakubahwa nyine icubahire valete ndayishimiye perezida wa repubulika y’u Burundi mu by'ukuri ubuzima bwe buri mu kaga muti bimeze bite ejo bundi ejo bundi byatangiye ejo bundi ejo bundi donka kuwa gatanu murabizi hasohotse itangazo ryari rivuye mu biro by'umukuru w'igihugu nk'uko bisanzwe bizwi ubundi yagiye kujya hanze hari umuyobozi ushinzwe ku ibiro bya perezida donk ushinzwe kumenyesha amakuru mu biro by'umukuru w'igihugu bya rushatsi nk'uko bisanzwe asohora itangazo nyine rivuga yuko agiye ahantu agiye mu gihugu runaka murabizi uko asanzwe abigenza ku gapapuro keza cyane kafitemo ibara rya rifitemo amadarapo y'igihugu cy’u Burundi rero ajya asohora itangazo buri gihe rivuga yuko umukuru w'igihugu agiye kujya hanze hanyuma akavuga n'ikimujyanye akavuga n'iminsi azamara yo ni n'idonko uko bizagenda nimba kandi anajyanye n'umutambukanyi wiwe anjira ndayishimiye ibyo byose abishyira mu ngira ngo byatangiye kuva aho evariste ndayishimiye agiriye ku butegetsi ngira ngo mbere ku bwa nkuru nziza ndumva ayo matangazo ntarajya bwa nkunda kuyabona ibi byatangiranye na evariste ndayishimiye hanyuma rero ku gatanu yatanze re nk'uko bisanzwe nk'uko vyama niko bavuga mu kiruni nk'uko vyama rero yatanze itangazo ry'uko umukuru w'igihugu agiye kujya muri Ethiopia mu nama ya igira mirongo itatu na karindwi yaba kuri ihugu na za guverinoma bagize ishyirahamwe rya afurika yunze ubumwe ni ukuvuga African cyangwa African Union yagombaga kubera iya disabiba muri Ethiopia nk'uko bisanzwe ku kisharo gikuru cy'iryo shyirahamwe ubwo inzu bakoreramo nzababwira ibyayo kubera ko yubatswe n'ubushinwa nzababwira ukuntu byagenze ibyo wenda ntabwo byongeye kugarukaho hanyuma rero ifarisa ndayishimiye araza aza ku kibuga cy'indege nk'uko bisanzwe murabizi ko hari abantu benshi baba baje kumwakira dore ko abantu baba baje kumuherekeza bavuga ati gira urugendo rwiza imana ibyo nawe uzogire urugendo rwiza rero ubwo yari ari ku kibuga cy'indege hari ibintu abantu bahomanitse ariko ntibabyitaho cyane ubundi bubahiriza ndashimiye n'umuntu akunda gutwenga n'umuntu ubona nyine n'ubuzima ubona nyine niba ikintu kimubabaje arababara ariko yaba anezerewe nabwo ukabona nyine aragaragaza uko yishimiye n'umuntu ubona nyine akunda kugaragaza amarangamutima yiwe agaragaza emosiyo ubusanzwe iyo yagiye ku kibuga cy'indege hari ukuntu nyine ubona ameza indege yari imutegereje ngira ngo ifoto na ibahaye ubushize mbereka ko abapilote b'abazungu bari baje kumufata bisanzwe nkuko bisanzwe bigenda eh, donc yari no n'umutambukanyi wiwe aca muri porotokore n'icyubahiro kigenewe umukuru w'igihugu murabizi nyine hari icyubahiro kigenewe umukuru w'igihugu agomba kugira kugiraahagarara agomba guhagarara muri kakazu kaba karabugenewe akarimbwa indirimbo yubahiriza igihugu e, agahabwa porotokoli nyine agaca mu gisimo basirikare baba bafite inkoho nyine ubona kbababiteg ubuye ku buryo nyine bamuherekeza neza noneho rero ubwo yari ari ku kibuga cy'indege muri uwo muhango reka nk'utu muhango wabonaga atameze neza ariko abantu bakibaza ese ''varise ndayishimiye ko atameze neza byagenze bite'' ukuntu ameze ntago ari asanzwe uko asanzwe yitwara siko ameze muri make abantu bahise batangiye kuba ariko uyu muntu ashobora kuba afite ikibazo cy'amagara ashobora kuba amagara yiwe atifashe neza nuko umugabo rero mukuru w'igihugu yurira indege hamwe n'umutambukanyi we arabapepera arabasezera nk'ibisanzwe arangije rero ajya muri etiyopiya agezeyo rero bakunzi bacu ibibazo nibwo byavutse ubundi ubusanzwe birazira kubaza kubaza kirazira kubaza ubuzima bw'umukuru w'igihugu mbese no mu burundi ni uko ntabwo nyine wabaza ngo ese ngo perezida ngameze ate ibyo ntibikureba ubuzima bwe bufite ababureba ntago bipfa kubaho gusa ubundi ni uburenganzira bw'abanyagihugu kubaza icyo kibazo niho hamagara y'umukuru w'igihugu ntafatwa nka vi prive ubundi kuko aba ari umunyari ubundi buriya perezida perezida ntabwo ari umuntu perezida impamvuze ngo si umuntu perezida ni urwego umuntu ntevaliste ndayishimiye ariko perezida ntabwo ari umuntu ni urwego bivuze ngo ni urwego rutorwa n'abaturage ni urwego rushyirwaho n'abaturage rero ni urwego bafiteho uburenganzira ijana ku ijana kuko niyo urwo rwego rutabakorera neza barukuraho so niyo mpamvu rero kubaza amakuru ya perezida ni ngombwa ubuzima bwiwe nubwo bitoroshye rero henshi iyo hatangiye kubaha amakenga mu gihugu inzego zimwegereye zishobora gutanga amatangazo yerekana uko ubuzima bwe bumeze ariko biraziko akenshi babeshya bakavuga yuko nta kibazo afite rero nk'uko na bindi afata urugendo rumushikana ya disabiba muri etiyopiya hari hateganyijwe inama y'abakuru b'ibihugu n'amaleta bigize ubumwe bw'afurika byabaye ubwa mbere perezida yishimiye n'umugore we basohoka igihugu biboneka ko batanezerewe na gato umukuru w'igihugu wagira ngo arababaye cyangwa ararushye cyane mbega wenda birabibaho ko umuntu wenda yaba atishimye nta n'ubwo wenda n'ubwo wenda bitari byiza kubigaragaza no mu bantu ariko ashobora kuba anafitanye n'ikibazo n'umutambukanyi wiwe n'ibyo birashoboka rero icyatangaje benshi rero gikomeye cyatumye abantu bavuga bati nyamara bya bintu bishobora kuba biri siriyase icyatangaje abantu ni uburyo perezida ndayishimiye atitabye inama atitabiriye inama ihambaye yari iteganyijwe uwo munsi ku wa gatanu yari inama ihuza ibihugu bikeya birebwa n'ibirimo birabera mu burasirazuba bwa kongo urumva perezida wa repubulika y’u Burundi nk'umuntu wohereje abasirikarama batayageze mu icyenda muri kongo kugira ngo arye kurwanya ayo makumyabiri na gatatu yagombaga nyine kugira perezance yagombaga kuba ari muri iyo nama yagombaga kuyigaragaramo byanze bikunze rero uyu mukuru w'igihugu biza gutangaza abantu babonye atayitabiriye nuko rero aba bakuru b'ibihugu ba kongo u rwanda afurika y'epfo angola kenya hamwe n'intumwa zihagarariye ibindi bihugu bitabiriye iyo nama uburundi ntabwo bwayigaragayemo uburundi buri mu ntambara muri congo murabizi barafite inyungu zikomeye ku buryo bitumvikanye uburyo perezida yavarisida yishimiye ashobora gusiba inama ntabwo byumvikanye uburyo yasiba inama ihambaye gutyo abari hafi ya perezida yishimiye bavuze ko yari ananiwe ngo yari arushye yageze muri etiyopiya ahita ajya kuruhuka ariko ubwo kukuruhuka ndabibabwiraho neza amasoko cyangwa se sosiyete z'ibanga zegereye abari hafi yiwe zavuze ko perezida ndayishimiye yumvise amerewe nabi cyane mbega binatera ubwoba bo bari bari kumwe byabateye ubwoba baravuga ku uyu mukuru w'igihugu ashobora kuba ahuye n'ikibazo gikomeye ariko bukeye ejo hashize donka kuwa gatandatu perezida yishimiye yitabiriye ibikorwa nk'abandi bakuru b'ibihugu ba afurika nk'uko bari bari muri ya nama nyine ya mirongo itatu na karindwi ariko ku mafoto yabonekaga ko adakeye uko yahora ariko ibikorwa byose yabigaragayemo rero uwa wundi uri gutanga amakuru rero yakomeje yemeza ko twabaye ukwihangana ibintu bitifashe neza pe niba mwibuka rero perezida Petero Nkuru nziza ukuntu byatangiye byatangiye bavuga ko amagara yiwe atameze neza itangira kunugwanugwa bavuga yuko amagara yatifashe neza ariko kubera yari umuntu nyine ukora siporo ntawe abyitayeho kugeza aho yinjire mu bitaro by'i karusi mu kwezi kwa gatandatu bibiri na makumyabiri ni ukuntu nyine abamwegereye barabihakanaga bavuga ko ari muzima mu nyuma rero aracikaga na arapfa nabyo bamara umunsi urenga babihakana katapfuye ariko n'ubundi birangira yitabye imana n'ubundi rero donk abari hafi bari kua bati ofete abasesengura bya politike y'uburundi baravuga bati rero ni barebe ari byo hanyuma batange E, batanga amakuru ku barundi e, umukuru w'igihugu n'umuntu uhambaye ariko nanone wambaye umubiri naho ashobora kurwara nk'abandi bibaye bikomeye naho ngo bakareba uko yaruhuka uh, bati amagara araseseka nta yorwa muri make rero bamwe bati birabibyuya bati dore na, na petero nkuru nziza niko yafashwe bavuga bati ntabwo ameze neza nibikintu ibiki yinje mu bitaro by'ikarusi aba aracikanye nimba mubyibuka ukari ku itariki umunani z'ukwa gatandatu bibiri na makumyabiri perezida wese ndayishimiye ntabwo ari agaruka ngo ave muri etiyopiya ntabwo bega ntibizwi neza niba yavuye mu nama agahita yongera agasubira yasubiye mu bitaro nimba yari kuvurirwayo ntabwo amakuru azwi neza nimpamvu mpamvu urabona ko batari ko rero ubundi aba bategetsi bahari ntibagerageze batange amakuru abaturage bave mu gihe kuko aya makuru urumva nyabona bwa mbere nayabonye kuri twita ubundi nanone nkabona abantu bari kugenda bakwirakwiza agafoto ubona ko yakozwe birumvikana n'agafoto kacuzwe ariko nyine kagaragaza ishusho nyakuri y'ubuzima bwa ivarisi ndashimiye batari kuva ivarisi ndashimiye ashobora kuba arembye bikomeye so urumva kuba ataritabye iriya nama atarayitabiriye ni ibintu bikomeye kuba yaravuye mu burundu atameze neza ni ibintu bikomeye donk byaragaragaraga nyine ku maso ko efarisite ndayishimiye atameze neza pe so ubwo rero ababishinzwe bareba amagara yiwe ariko nanone hatangwe itangazo niko abantu benshi bari kuvuga kuko nyine abantu batangiye kubyibazaho iyo habaye ikintu nk'icyo umuturage wari wese kukurumva kugira umukuru w'igihugu nyine no umuntu ukomeye pe no umuntu ukomeye mu gihugu ni we premiyeri ni we muntu wa mbere nyine wa mbere eh, aba akomeye rero birumvikana kubera umumaro abafitiye abanyagihugu ni nayo mpamvu igihugu eh, gitanga byinshi ku buzima bwe igihugu eh, gitanga byinshi ku mutekano we kuko baba barinda baba barinda itegeko nshinga ashinzwe baba eh, barinda ikintu kinini afitiye igihugu eh, igihugu eh, abagifitiye reka ntakita se nk'iki aba ameze nk'ugifitiye umwenda aba agomba gusohoza icyo bamutoreye niba rero umukuru w'igihugu wenda aramutse agize nyine ikintu gituma atamererwa neza abanyagihugu baba bakwiriye kubibwirwa kugira ngo bareke kugira bagire kugira umutima uhagaze wenda bavuge bati nk'uko wenda nabwo bikunda gukorwa nyine nk'ubwo buryo busanzwe bati ameze neza n'ibiki n'ibiki ariko bimenyekane bavuge bati batit ntago arwaye se cyangwa se ameze neza cyangwa se wenda nyine baravuga bati hakenewe ayo makuru so muri make rero bakunzi bacu niki ntengambiriye kubabwira ni amakuru yasakaye ariko nagombaga kubanza kubonera gihamya gihamya rero nayibonye nuko uko n'ubundi yavuye i burundi ku gatanu atameze neza yurira indege ajya muri Ethiopia mu buryo butunguranye ubwo abakuru b'ibihugu bo muri east africa ndetse no mu Kariki ya kigali bari bari kugerageza kurebera hamwe icyakorwa kugira ngo umutekano muri asirazuba bwa kongo ugaruke mu nama yari yari yaremeshejwe na Jaula wa umuhuza mu matati ya kongo byatunguranye kujya kubona akabone varisitingi ntabwo ayirimo kandi afite abasirikare benshi muri kongo afiteyo n'inyungu nyinshi akura muri kongo afite n'imikoranire idasanzwe na felix hesec ed hanyuma bamwegereye bakaza kuvuga ko ngo yari arushyire yabanje kujya kuruhuka kuruhuka avuye mu burundi yaruhijwe n'iki byagenze bite ayo makuru nyine niyo abantu bagombaga kubanza kumenya so birumvikana turaza kumenya neza ibyo aribyo hagize igihinduka tukabibabwira ariko twavuga ngo nimba arwaye twamwifuriza gukira niba ananiwe aruhuke kugira ngo akomeze imirimo nk'umukuru w'igihugu baba baramutoreye iyi ni ishami tiivi ukanda sabusikiribu nimba utarabikora hanyuma amakuru tukugezaho akajya kugira buri gihe aha niho honyine ushobora gukura amakuru atarimo ibihuha hari igihe uzajya kumva ukumva izindi nshya kuri yutube n'ibihuha ngo yapfuye yageze aha ntago imvura yapfuye aha nyine ya arananiwe arananiwe ibintu by'ibihuha twebwe ntabwo tubigira kuri Shami TV oya tukubwira amakuru nyine biba biri kuba ibintu byabaye ibintu bihari cyangwa ibigomba kuba nyine nk'uko ndetse na analize zisanzwe nk'umuntu ikindi ni social media mvuga uko byumva nawe ushobora kujya kuri commentaire hano hasi ukavuga uko byumva n'abandi bakagusubiza ntugira ikibazo mwirekure mwirekure so mugubane natwe rero turagaruka mu kanya tubabwira n'ibindi bigezweho